Ibiganiro by'icyumweru cy'umuryango bigenewe urubyiruko ariko n'abandi bakristo bahari ntabwo muhejwe ariko cyane cyane urubyiruko. Nagira ngo rero nsabe urubyiruko rwicaye hirya no hino ruze muri uyu mwanya kugira ngo padiri ugiye kutwigisha bimworohere kugira ngo twumvikane. Munyemerere muze muri iki gice kirimo abantu benshi bitworohere kuza kumva padiri ugiye kutugezaho inyigisho. Ikindi nagira ngo ducunguze uburyo umwete kuko muzi ko hakurikiraho igitambo cya misa. Ubwo rero abaje mu gitambo cya misa ntimurambirwe, turacunguza uburyo umwete ku buryo mutari buze gutinda mu mayira. Mwihangane abaje mu misa. Murakoze, mbifurije ikiganiro cyiza. Bavandimwe, Kristo Yesu akuzwe. Nk'uko tumaze iminsi tubishishikarizwa kandi tukaba twabitangiye dushengerera, uyu munsi turi muri cya cyumweru cy'umuryango. Nk'urubyiruko rero hari inyigisho tugiye kugezwaho itwereka ibyo byishimo tugira byo kuba Imana yaradukunze. Turatangira rero inyigisho nk'abamenye Imana n'ubundi tuyiragiza ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Ngwino Roho Mutagatifu, usanganye imitima yawe kwemera bagukunde, twoheze Roho wawe byose bibe bishya n'isi zabone guhinduka. Dusabe Mana amenyesheje abakwemera Roho Mutagatifu, turagusaba kubwirizwa nawe, gukunda ibitunganye no kunogerwa nawe iteka, kubwa Yesu Kristo umwami wacu. Amen. Hubaha Imana Data na Mwana Roho Mutagatifu nk'uko bisanzwe iteka, niyubahe n'ubu n'iteka ryose. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amen. Tumaze igihe turi kuzirikana, cyangwa muri iki cyumweru turi kuzirikana icyumweru cy'umuryango, aho Kiliziya yose mu Rwanda by'umwihariko yaduteguriye inyigisho zidufasha. Muri paruwasi yacu ya Gikondo, insanganyamatsiko nyamukuru yo kuzirikana kuri iki cyumweru cy'umuryango igira iti: urugo nirusigasire umubano n'ubumwe by'abarugize, rugire uruhare mu kubaka ubumwe bwa Kiliziya. Iyo ni ingingo n'insanganyamatsiko nyamukuru yo kwizihiza iki cyumweru cy'umuryango. Habonetsemo rero ingeri nyinshi zigize umuryango zagiye zitegurirwa inyigisho mu buryo bw'umwihariko, hakabonekamo izindi nsanganyamatsiko. Nkatwe rero uyu munsi nk'urubyiruko, insanganyamatsiko yacu igira iti: ibyishimo by'urukundo nk'ikimenyetso cy'ejo hazaza. Ibyishimo by'urukundo nk'ikimenyetso cy'ejo hazaza. Iyi nsanganyamatsiko yacu irimo ubutumwa bwimbitse bugaragaza ko ibyishimo umuntu agira uyu munsi mu rukundo
ari byo shingiro n'integuza y'uko ejo azaba ameze kandi akaba ameze neza byisumbuyeho. Iyi nsanganyamatsiko bayimpa natekereje ku nyandiko za Kiliziya zivuga ku byishimo by'urukundo. Hari igitabo cyavuye mu rwandiko rusoza sinodi, ni igitabo cyangwa inyandiko ya Kiliziya yanditswe na Papa Francisco yitwa Amoris Laetitia, bivuga n'ubundi ibyishimo by'urukundo. Ni urukundo rw'umuryango. Kandi hari n'ikindi gitabo nkunda cyane cyitwa Urugo ruhimbaza Imana. Ni igitabo abakristo gatolika tutaramenya, ariko ni igitabo gikubiyemo ubuzima bwose bwa muntu, kuko kivugamo uburyo umuntu na mbere yo kuvuka ategurwa, akavuka akabaho, agakurira mu muryango, ibyo ahuramo nabyo byose, ndetse uburyo amenya Kiliziya, ndetse no kuyivamo, ndetse na nyuma y'ubwo buzima. Iki gitabo rero kiba gikuyemo byinshi bitwereka urukundo rw'Imana. Nibyo nifashishije ngira ntegura akanyigisho ko kuri iyi nsanganyamatsiko ibyishimo by'urukundo nk'ikimenyetso cy'ejo hazaza. Naje gusanga rero nk'urubyiruko ibyishimo tugira tubikura ku muryango. Uwo ni umuryango tuvukiramo nka Kiliziya ntoya, tukawukuriramwo kandi tukawuhabwamwo ubutumwa. Kugira ngo tugire ibyo byishimo bisesuye, tubikesha ijambo ry'Imana dusanga mu byanditswe bitagatifu. Nagiye nkoresha Bibiliya kugira ngo iduhe urumuri ku byishimo dukwiriye kugira mu rukundo Imana yaduhaye. Ngarutse kuri iki gitabo Amoris Laetitia, ibyishimo by'urukundo, tubonamo ko mu nyigisho za Kiliziya urukundo mu muryango rureberwa mu ndorerwamo y'ibyishimo bizira uburyarya, bikaba ari byo bitanga icyerekezo cy'ejo hazaza mu mahoro. Rero bavandimwe, ntabwo ibyishimo by'urukundo nashatse kubiganisha cyane nk'uko wenda sinzi mwari mubyiteze iyi ngingo nayivugaho nk'urukundo rw'umuhungu n'umukobwa, ahubwo jyewe nashatse kwijyanisha ku byishimo tugira twese bigana ku Mana. Niho rero nifashishije igitabo cy'ibyahishuwe, maze nsanga ibyishimo n'urukundo nyakuri bituruka ku Mana kandi bigasorezwa ku Mana. Nk'urubyiruko rero nsanga ibyishimo byacu ari ukumenya Imana, ndetse n'ubuzima bwacu kariho burombereza. Icyo gitabo cy'ibyahishuwe umutwe wa mbere umurongo wa 8 niho nasanze aho tubona urukundo rw'Imana rwivugira muri Yesu Kristo. We wagize ati, ni njye Alufa na Omega, intangiriro n'iherezo,
uriho, uwahozeho kandi ugiye kuza, umushobora byose. Imana yaturemye idukunda. Iyo tuvutse mu muryango, tuvuka ndetse guhera gusamwa, ababyeyi bacu badusamanye urukundo, baratubungabunga, baratubyara, bishimira kutubona, bavuza impundu. Ubwo buzima ni ubuzima bw'Imana, Imana yashyize mu biganza byabo. Iyo Mana rero yakunze muntu wari waratangiye kubura ibyishimo n'urukundo rw'Imana, yohereza Yesu Kristo, aza mu buzima bwacu, aza mu buzima bwa muntu. Bityo kuko urukundo ruturuka ku Mana, kandi Imana nyine ni urukundo, urukundo twabonye, abantu twabonye ni Yesu Kristo, kuko niwe utuma tugira ibyishimo bisesuye, kandi ibyishimo tugira muri we bikazahoraho iteka, ku buryo nta n'icyadutandukanya n'ibyo byishimo bye. Rero nk'urubyiruko, kuba dukurira mu muryango udukunda, n'ibibazo byose niyo byaba birimo, kuko hari Imana, urugo rwamenye Yesu Kristo, bituma twumva ko hari ikimenyetso gifatika cy'uko tuzagira ibyishimo ejo hazaza. Nubwo hano ku isi bitakunda ko twishima nk'uko twebwe tubyifuza nk'abantu, ariko tuzi ko muri Yesu Kristo tuzagira ibyishimo biruseho. Rero guhera mu bwana, ababyeyi bakiriye Yesu Kristo, baramuduhaye, hanyuma umunsi ku wundi bituma natwe twumva twishimye. Urwo rukundo ababyeyi baduhaye tukaba rwo tugaragariza abandi aho turi hose, bityo iherezo ryarwo n'ubundi rikazaba Yesu Kristo, kuko turi mu muryango we, Kiliziya. Urubyiruko rufite byinshi rushakiramo ibyishimo, ariko bidashobora gutanga iherezo ryiza. Ariko urubyiruko rukirisitu, ibyo rukora byose rubikora ruzirikana urukundo, ruzirikana Yesu Kristo, we ntangiriro ya byose n'iherezo rya byose. Aho niho tubona ibyanditswe bitagatifu bigira biti, namwe basore. Aha inyandiko ivuze ati namwe basore n'inkumi ziba zirimo. Nimwumvire abakuru b'ikoraniro, mwese murangwe n'ukwiyoroshya, kugira ngo mushobore gufashanya kivandimwe, kuko byanditswe ngo Imana irwanya abikuza, ariko abiyoroshya ikabagirira ubuntu. Nimwicishe bugufi rero munsi y'ukuboko kw'Imana kuje ububasha, kugira ngo igihe nikigera izabashyire ejuru, mujye muyitura imiruho yanyu, kuko ibitaho. Aha nashatse kumva uburyo nk'umujene ukunda Imana, ariko uhura n'ibindi
birangaza cyangwa n'imbaraga z'umubiri, nagira ejo hazaza nta handi usibye kumvira abakuru, kumvira kiliziya. Abakuru b'ikoraniro ni abakuru ba kiliziya, ni umuryango, niba abandi bamenya urukundo mbere. Nk'umujene nshobora kuba mvuga ngo ibyishimo byanjye bikunda cyangwa biba byiza iyo nagiye kureba umupira. Kureba umupira ni byiza, ariko ugasanga ababyeyi barambwira ngo igihe cyawe ntikiragera cyo kuba wajya kuwurebera hanze, saa 12 niba zigeze ugomba kuba uri mu rugo, hari amasomo ugomba kurangiza. Icyo gihe nkavuga ngo bambujije ibyishimo byanjye. Ariko nk'urubyiruko, nk'umukristo, nahawe kumvira ababyeyi no kwicisha bugufi. Kubumvira bikabatera nabo ibyishimo, bityo nanjye ngibyo nashaka ko byandarura, bakaba bamitiyemo ibyiza bikamfasha. Bityo rero bituma nkomeza kuguma mu rukundo rw'Imana, kuko rwigaragarije mu babyeyi banjye, byigaragarije mu bangira inama nziza, byigaragarije muri kiliziya. Icyo rero imbwiye, iyo nicishe bugufi nguma muri urwo rukundo rw'Imana, bityo ejo hanjye hakazaba heza kurushaho. Urubyiruko ruhura n'imiruho myinshi, nk'aha ngaha turi muri iki gihe hari ibura ry'akazi, ubushomeri, hari uburwayi. Ibyo byose ntabwo byatubuza kwishima muri Nyagasani, ahubwo bituma tuzirikana ko Imana yadukunze, kuko Yesu Kristo we rukundo rw'Imana, we utuma abantu bishima, we wabakishije n'inkeke y'icyaha, ni wageze ati yemwe abarushye n'abaremerewe nimusange nzabaruhura. Rero nta handi twagira ibyishimo bisesuye usibye muri Yesu Kristo. Icyo tugomba gukora cyose tugomba kumutangiriraho, twatuzwe tugomba kumusorezaho, bityo tugahora twishimye, kubera yuko igihe nawe ari gusoza asa nk'usoza ubutumwa bwe nk'umuntu hano ku isi, yuzuye Roho Mutagatifu maze asagwa n'ibyishimo, nuko agira ati ibyo mbibabwiye ngira ngo ibyishimo byanjye bibabemo, kandi ngo ibyishimo byanyu bisendere. Ngira itegeko mbahaye, nimujye mukundana nk'uko nanjye nabakunze. Icyo mbategetse ni uko mukundana. Rubyiruko, Yesu Kristo atubonamwo imbaraga nyinshi cyane, kandi ashaka ko izo mbaraga tuzikoresha kugira ngo ejo hacu hazabe heza kurushaho. Izo mbaraga ashaka ko dukoresha ni zigomba kurangwa n'ibyishimo mu byo dukora byose. Ibyishimo byacu ashaka ko bisendera, ashaka ko dukundana. Nk'urubyiruko rero, iyo dukundana, nshatse kuvuga ngo rwa rukundo twakwiye ku babyeyi bacu, rwa rukundo tugaragariza abavandimwe bacu tubana, rwa rukundo kiliziya iduha, bituma turugaragarizanya aho turi hose, maze ibyishimo byacu bigasendera, kuko Yesu Kristo aturimwo, maze tukumva ko iherezo ryacu rizarangira neza, kuko tuzarangirira kuri we.
roho mutagatifu rero Yesu yaduhaye mu ngabire atanga harimo n'iy'ibyishimo ndetse n'iy'urukundo. Icyo dusabwa rero ni ukumwumvira ng'imbaraga z'umubiri dufite tuzikoreshe, maze natwe batubona batubonemo abatanga ubuzima, abatanga ibyishimo bizahoraho. Buriya nk'umujene kumvira ababyeyi bituma bishima, bakabona ko bari gusaza neza. Gufasha abakene bituma bishima, gufasha abageze mu zabukuru bituma bishima, gufasha kiliziya mu mbaraga dufite bituma abantu bose bishima. Rero urwo rukundo rutuma tubanza kwitanga, tugatanga imbaraga dufite ariko zikomoka kuri Yesu Kristo, bituma Yesu Kristo anawasenderezwa ibyishimo. Kuki yasenderejwe ibyo byishimo? Igihe yavuze ati ndifuza ko nanjye ibyishimo byanyu bisendera, nuko yaramaze kubona intumwa yohereje mu butumwa, yamaze kuzishoboza aziha imbaraga, zari zigarutse nazo zishimye zivuga ngo twarangije ubutumwa baduhaye. Nuko Yesu Kristo akazibwira ngo nimwishimire ko amazina yanyu yanditswe mu gitabo cy'ubugingo. Nimwishimire ko amazina yanyu yanditswe mu gitabo, yanditswe mu ijuru. Aha rero niho ibyishimo by'umujene, ibyishimo by'urubyiruko bigomba kumva ko iyo byakoze icyo Imana ishaka, urujene ukabikorana urukundo runoze, birangira n'Imana koko yishimye. Uwo ni Yesu Kristo wishimira kuba turi ku isi twaramwemeye, ko turangije ubutumwa bwe, bityo akadusezeranya rero kuzagira ibyishimo bisendereye. Kandi uwo Yesu Kristo niwe waduhoza, nk'uko umuhanuzi Isayi yabihanuye agira ati yemwe abafite inyota nimugane ku mazi, niyo nimugane ku mazi, niyo mwaba mudafite feza nimuze mwese, nimusabe ingano zo kurya ku buntu, nimuze kandi munywe amata na divayi nta feza nta n'ubwishyu. Ngo kuki mwatagaguza feza zanyu ku biribwa bitari byo? Nimutega amatwi, nimusange mwumve, maze muzabeho. Nzagirana namwe isezerano rihoraho, nzabakomereza ibyiza nasezeranyije. Aha rero urubyiruko tugira ibishuko ko hari ibyo umubiri wacu dusaba. Icya mbere ibyo kurya, ibyo kwambara, ibyo kwinezeza, tutabibona tukumva dushavuye. Ariko uwemera Yesu Kristo akagenda amusanga, asanga rwa rukundo rurimo, maze akamuha ibyishimo no mu kababaro yahura nako. Rero nta gutagaguza imbaraga zacu, nizo feza dufite. Imbaraga z'urubyiruko ni feza y'Imana, ni feza ya kiliziya. Nawe ubwawe ni feza yawe, kuki wayitagaguza uyijyana hatariho? Nyagasani arashaka ko tuyikoresha tumugana. Yesu Kristo ashaka ko umuha mu bihe byose ubuzima bwawe,
akaba we ari ubwiyoborera, maze kugira ngo ugire ibyishimo n'amahoro ndetse no mu bibazo wahura na byano ku isi, ugahora wumva ijwi mu mutima rikubwira ngo hari uwankunze ntaravuka, ankunda ndiho kandi azankunda mu gihe kizaza, kandi aracyariho arampumuriza. Bityo ukagira uti nkomere mu kwemera, nkomere muri uwo musaraba ushaka gutuma mpfusha ubusa feza yanjye, maze nzabone ibyishimo bizahoraho. Bityo nkagana abakuru b'ikoraniro, abakuru ba kiliziya, ababyeyi, inshuti n'abavandimwe, nkababwira nti nimumfashe mu bikwiriye, maze nabo bitewe n'urukundo bafite bakampa ibikwiriye byiza. Bityo ubuzima bwanjye nkabona burokoye, maze nkazahora nishima no mu gihe kizaza. Pawulo mutagatifu arebye imibabaro abakristo bahuraga nayo muri izo ntangiriro za kiliziya, kandi iyo mibabaro ntaho natwe yagiye, yaranditse mu ibaruwa ya mbere yandikiye Abanyetesaloniki mu mutwe wa 5 mu murongo wa 6 wa 16, nuko agira ati mujye muhora mwishimye bavandimwe, Kristo Yesu akuzwe. Ubwo urazi guhura n'umujene ukabona ntiyishimye kandi ubona afite imbaraga, wibaza uburyo azagera mu myaka 90 cyangwa 100 ndetse no kuharenza, uburyo noneho isura y'izaba imeze ikanyaraye, nta byishimo namba. Kandi ugasanga umujene muri iki gihe ngo yabuze ibyishimo kuko nta smartphone afite, ngo kuko abona kuri konte ye hatuziyeho ibyo ashaka byose, kandi afite imbaraga. Wamubaza ati ese bimeze biti? Ati akazi mfite ntabwo nkishimiye rwose, ngomba gushakisha kandi ku neza no ku nabi. Icyo gihe ubona ko atanyuzwe n'urukundo rw'Imana, ubona ko yatangiye gutakaza ejo hazaza. Aho rero niho Pawulo mutagatifu ashingira agira ati nimuhore mwishimye bajene mudafite akazi. Hano haba harimo n'imfubyi. Nimuhore mwishimye kuko Alpha na Omega arahari, ni Yesu Kristo, niwe byishimo byacu. Adutambutsa nibikomeye, yaduhaye kiliziya, turi izo ngingo zirimo zifite imbaraga. Tumwitangire. Hari umugani baca mu Kinyarwanda ngo wambarije Imana ku mashyiga imusiga ivu, kandi uwatindanye n'Imana byanze bikunze imuha ibyo byishimo akeneye. Rubyiruko nimuhore mwishimye, nimusenge ubudahwema kugira ngo mutsinde ibishuko by'iki gihe. Nimushimire Imana muri byose kuko ari byo ibashakaho muri Yesu Kristo. Muramenye ntimuzimye roho w'Imana mwahawe, ahubwo nimukoreshe imbaraga mufite mubanza kuzirikana kuri Yesu Kristo mu cyo mugiye gukora. Niba ugiye gusaba akazi, diplome urazifite, banza unyura imbere y'Imana, kuko aho ugiye kandi icyo gishuko kirahari. Hari abashobora kuzakubwira ati banza uduhe ku byishimo by'ubwo busore bwawe n'ubwo bukumi bwawe. Ariko niba wanyuze mu kiliziya
wumvise ijambo ry'Imana, uzasanga Nyagasani amaze kugutegurira ku buryo cya gishuko uzagitsinda, cya kintu gishaka kukwambura feza yawe y'imbaraga ufite, bityo bizatume akazi ukabona kandi ukabeho wishimye kurusha uko wakabona ubabaye ngo kugira ngo ubone aya mafaranga hanyuma ejo hazaza hagapfa burundu. Rero ibyishimo dukomora kuri Yesu Kristo bituma hagati yacu tugira icyizere ko natwe tuzagira umuryango, maze uwo muryango ukazarangwamo Yesu Kristo. Abajene b'iki gihe haravuga turiya ni umukene, n'abamukunda mwiki, adafite amafaranga. Ntabwo urugo ari rwo umujene wakomeye kuri Yesu Kristo, urwo rukundo agenda agaragaza nirwo ruzatuma niba ari umusore mu gihe cyagenwe ahura n'umukobwa nawe ufite urwo rukundo, maze akamukunda, bakanyura inzira ikwiriye, maze urukundo rwa Imana ikaruha umugisha, bakarushaho kugira umunezero wemewe, umunezero ufite ejo hazaza. Umujene ufite urukundo azakundwa mu kazi, kuko azaba akoresha za mbaraga mu bikwiriye, maze abamukuriye bamubonemo igihe cyose, icyatuma azamuka, poromosiyo ikaza inyuze mu bikwiriye. Uwo mujene bituma ejo hazaza, bitewe ko yubakiye kuri Yesu Kristo, ku ndangagaciro za Kiliziya, bituma ejo hazaza harushaho kuba heza. Ingarutse rero ku nsanganyamatsiko igira iti ibyishimo by'urukundo nk'ikimenyetso cy'ejo hazaza, nagira nti nk'urubyiruko dukunda ibifatika, ibigaragara. Dore uburyo Imana yadukunze, yaduhaye ibigaragara, yaduhaye Yesu Kristo. Yesu Kristo niwe utuma twishima. Natwe rero turi izo ngingo za Kristo, turi izo ngingo zo gutanga ibyishimo by'ejo hazaza, turi imbaraga z'igihugu. Iyo abayobozi bacu mu nzego bwite za leta, twibuke ko bataha mu miryango, babona urubyiruko ruri gukora ibyiza, barishima, bakavuga ngo u Rwanda rwacu, isi yacu ejo hazaza izaba ari nziza. Bityo tukaba tubaye ikimenyetso cy'urukundo rw'ibyiza nabo baduha. Ariko iyo babona bitagenda bariheba, baravuga ati ejo hazagenda hati. Ariko twe turi hano, n'abandi turi bubwire, n'abandi dusanga, turi ibyo bimenyetso by'ibyishimo by'urukundo, turi ibyo bimenyetso by'urukundo rw'Imana, turi abakristo. Tugomba gutanga rero ibyishimo n'icyizere cy'ejo hazaza. Mu byo twahuramo nabyo byose, umuryango tugomba kubaka dukoresheje intangiriro n'iherezo Yesu Kristo. Rero hari izindi ngingo zagenda ziza zidushyikira muri iki cyumweru cy'umuryango, bishobotse nazo twazazikurikira, hanyuma tukazasoma iki gitabo kuko kiraduhumuriza muri isi yacu ya none. Ibyishimo by'urukundo Papa Francisco mu rwandiko yatwandikiye yavuzemo ingingo nyinshi cyane urubyiruko muri iki gihe rugenda rutsitaraho, ugasanga urajya gushakira ibyishimo hatariho. Iyi nyandiko iri mu Kinyarwanda.
tuzarusome, bizadufasha umunsi ku wundi kuba twahora dutera imbere, kuko Yesu Kristo ashaka ko tutazimira, ahubwo ashaka ko tubaho iteka, ndetse na nyuma y'ubuzima bwa hano ku isi tukazamusanga ahaganje ijabiro. Kandi iki gitabo nacyo cy'urugo ruhimbaza Imana, abajene nacyo tugisome, tubwiye n'ababyeyi bacu bakitugurire mu rugo, nk'uko bafite agatabo k'umukristu, nk'uko banafite Bibiliya. Ubwo aho bitari nabyo bishakwe bihakirwe, twoye kujya gusa kuri WhatsApp n'izindi mbuga nkoranyambaga zangiza ibyishimo byacu, ahubwo dusome n'ibi byiza Kiliziya iduha nk'umuryango, nk'ikoraniro ry'abakuru riduha, kugira ngo ibyishimo byacu bihore bisendereye no mu gihe cy'akababaro, ejo hacu hazaza hazabe heza. Nasoza rero iyi nyigisho mbashishikariza guhora mwishimye, kandi mugakoresha feza yanyu neza, mugakoresha urukundo rwanyu neza, kugira ngo ejo hacu hazarusheho kuba aha Kristo. Roho Mutagatifu natwigarurire twese, maze imbaraga ze zitume tuba ibyishimo bamwe ku bandi mu buryo Imana ishaka, kandi uwo Roho Mutagatifu atume nk'urubyiruko dukundana, maze dutanga icyizere cya Kiliziya ndetse n'isi nziza ejo hazaza. Dusabire umubyeyi Bikira Mariya wareze Yesu agakura mu bwenge, mu gihagararo, arangwa n'ubwitonzi, kandi anyura Imana anyuze n'abantu, natwe aturere, maze dukure turangwa n'ubwitonzi, mu gihagararo, mu bwenge, tunogeye Imana, tunogeye n'abantu, abatubonye bose bagira bati dore ibyishimo by'urubyiruko rw'ejo hazaza, urubyiruko rusingiza Imana. Nyagasani Yesu nabane namwe. Nagira ngo umuntize amashyi dushimire Padiri ku nyigisho nziza. Arakoze cyane. Ni koko ibyishimo by'urukundo bituganisha ku nzira Yesu ashaka, niyo ntego y'ikiganiro. Nagira ngo Padiri abe yihanganye kugenda, tuyumve abantu babiri cyangwa batatu bafite inyunganizi ku byo amaze kuvuga, bafite ikibazo bashaka kumubaza cyangwa se ubuhamya bashaka kuduha. Niko twabigenze muri ibi biganiro byose, ntawubwira abatavuga. Ndashaka abajeni bashaka kubaza Padiri cyangwa se kugira inyunganizi bamuha cyangwa se kugira ubuhamya baduha. Ndizera ko batabura mu bajeni turi kumwe bose. Kristo Yesu akozwe. Ku mazina yanjye nitwa Nkurunziza Vania, nk'abandi ngaha muri paruwasi ya Gikondo. Turashimiye cyane Padiri ku nyigisho aduhaye, kandi tumushimira no ku nkebuzo nyine aduhaye ko dukwiye by'ukuri kuba urubyiruko rw'ejo hazaza, nk'uko nyakubahwa Musenyeri wacu yatubwiye ati urubyiruko nirwo musingi wa Kiliziya. Rero akabazo nari mfite ni ku ibyo bitabo bibiri utweretse,
twashaka kumenya amafaranga bigura kugira ngo nanyo tuzobisome nk'uko tubwiye ati muzi gusoma WhatsApp cyangwa Facebook. Rero natwe twari dukeneye kugira tumenye ibyo bitabo kugira ngo tubisome natwe tuzashobore kubibwira urundi rubyiruko rutashoboye kuza, kuko urubyiruko rwa Gikondo ntitungana gutyo. Nitwe rero twashoboye gutumirwa tukumva inzino nyigisho kugira ngo tuzozamamaza ahandi hose. Iyindi nyunganizi nari mfise ni uko nk'abasaserdoti bacu mwatugirira natwe nk'ishure muze muratwigisha cyane cyane ku byerekeye kiliziya cyangwa mukatwigisha inyigisho nyene zijanye na kiliziya, kuko mwino si nyene nk'uko uhejeje kubitubwira dutwagwa na byinshi twumva byinshi. Isi tugezemwo nk'uko abahanga babivuga turi muri tekinoloji, isi yamaze kutuyobora mu bintu by'ikoranabuhanga. Ibya Nyagasani tubishira hirya. Kristo Yesu akuzwe. Reka padiri asubize icyo ngicyo hanyuma ntange itangazo. Kristo Yesu akuzwe. Ibiciro simbifite byose, ariko aho nibuka iki gitabo hano kuri paruwasi kiraboneka, ndumva bari bambwiye ko ari 3,000. Murabona ko kingana ni kinini, ariko ndumva bari bambwiye ko ari 3,000. Iki kindi ntabwo nzi igiciro cyacyo, ariko uko byagenda kose ntabwo cyageza muri 5. Ibitabo bya kiliziya bifasha abakristo bikoreshwa uburyo bwose bihenduka, ndetse mu mvugo ya kijeri bishaka kubibabwira, reka mbivuge mu kantu koroshye. Ibi bitabo bibiri nta mafaranga 10,000 arimo, kandi kugira ngo museke nta na mitsingi 5 zirimo. Uko dusoma mitsingi twazigwa mu izo 5 tukagura ibitabo, hanyuma bikaduha imbaraga z'ejo hazaza, na mitsingi tukayisoma neza. Mwumve ko bidahenze, birahari. Yego. Arakoze padiri. Urugo ruhimbaza Imana ntabwo nzi ko warubona kuri Google, ariko Amoris Laetitia yo iriho. Aho kantu karimo karumvikana. Abashaka kureba Amoris Laetitia mwandika Amoris nk'uko bivugwa gutyo, ariko ni R ntabwo ari L. Amoris Laetitia nka Laetitia y'izina bivuga ibyishimo by'urukundo cyangwa la joie de l'amour. Ugiye kuri Google cyangwa ubajije AI ukandikamo utima content ya Amoris Laetitia irabiguha mu rurimi ushaka, ariko Igifaransa cyangwa Icyongereza. Amatangazo mfite n'abiri. Irya mbere ni umugambi mutahana. Bavandimwe mwitabira iki kiganiro, dutoranya insanganyamatsiko twagendeye cyane kuyo kiliziya yateranije muri uno mwaka, ariko tubijyanisha na context turimo. Ni ukuvuga ngo umugambi mutahana ku bataje mu kiganiro, ibyishimo by'urukundo nk'ikimenyetso cy'ejo hazaza. Ni ukubera ko hari ikindi bishobora kubyara ejo hazaza ntihashoboke. Uyu munsi umujene utari mu basenga, ibyishimo by'urukundo bye yagukurura kujyana hatabona, ku gashyamba, ku mubyare, cyangwa se muri boîte. Urumva ibyari ibyishimo biraza guhinduka kwishimisha. Ni nayo mpamvu uyu munsi abajene bashatse kubihindura abajene b'isi. Ntabwo bakivuga la joie cyangwa joy, ahubwo bavuga happiness. Murabyumva icyo bishaka kuvuga? Buriya kubwira ngo happiness abagira ngo mwishimishe, ejo rero ntahazabaho.
aragukurura ahatabona, araguha ku biyobyabwenge musangire. Ibiyobyabwenge tuba tuvuga harimo inzoga zihiye ku bigero bitandukanye, ariko abagira ngo uhinduke bimwe aze kubigeraho utazi uko byagenze. Hanyuma akagukunda by'isi, ukaza gucika intege. Ubwo havamo iki? Havamo inda, havamo sida, havamo gucikisha ishuri, havamo kutaba umugore nyina w'abana, havamo kutaba umupapa papa w'abana, havamo umuryango kuba ucitsemo igikuba, ubuze ejo hazaza h'umwana. Ngibi ibyo nashaka kumutahana, muve muri bya byishimo by'urukundo bibangiriza ejo hazaza. Hanyuma muve muri happiness, ahubwo mujye muri joy. Ibyishimo by'urukundo bibera ku mugaragaro. Ibyishimo by'urukundo bibamo Yezu. Nashaka kubabwira ko muri Yezu byose bibamo. Nakubwira ati tugende hariya ku gashanga, uzambwira uti tegereza rwose tubyerekeye Yezu ndi uwawe. Nakubwira ati ngwino dusangire za nzoga zifite 40-41, uzambwira uti oya, iyo ntabwo ari iyanjye. Kwishima kwanjye si ukubihata, ahubwo iyo nishimye ntabwo bisaba ko nk'iyo nzoga. Nakubwira ati twikinishe, umuhungu n'umuhungu, umukobwa n'umukobwa, uzambwira uti oya, ntegereje Imana yanteganirije kandi nzubaka urugo. Nguko kubaka ejo hazaza. Ibyishimo by'urukundo rero nagira ngo mutahane iryo jambo, mwange ijambo ryitwa happiness kuva uyu munsi kuzageza ushinga urugo rwawe. Ryari itangazo rya mbere. Irya kabiri, ejo dufite Saint Valentin. Saint Valentin Nkirisitu, turashaka ko muzaza muri benshi. Kiliziya ishaka gushyira imbaraga muri Saint Valentin Nkirisitu kubera iki? Kugira ngo ihinyuze rwa rukundo abantu babeshya, ariko ari urukundo rw'umwijima, urukundo kumugaragaro. Niba ufite fiance uzamuzane, niba mutaranideklara uzamubwira uti wajyaga umbwira ngo urankunda, ngwino nkwereke aho nkujyana, muze mu kiliziya mubyine. Tuzaba dufite igisope hariya 3,000 ndabizi ko bitabananira, ndetse mwaba muje muri babiri bikaba 5 gusa, mukabyina mukidagadura mugahoberana, rwose rukaba urukundo rutazatuma ku bukeye uzaba ubunze imitima. Hasigaye haba Saint Valentin bya binini bibuza gutwita bigashira muri farumasi, murabyumva ariko urubyiruko. Hasigaye haba Saint Valentin nyuma y'icyumweru bamwe imitima ikadiha ngo imihango yabuze, ndavuga amagambo ko ari abandi ukababona kuri centre de santé yagiye gutanga amaraso ngo arebe ko ari amahoro. Bana bacu, ibyishimo by'urukundo tuvuga nk'ikimenyetso cy'ejo hazaza. Ejo muzaze tubabwire ku nsanganyamatsiko ivuga ngo urukundo impano imporaho kandi impoza ibikomere. Hari ibikomere byinshi bituruka mu rukundo. Ejo tuzaganira ukuntu urukundo ari impano ishobora kugukiza ibikomere ariko mu nzira nziza. Kristo Yesu akuzwe. Nagira ngo mbifurize igitambo cya misa cyiza n'umugoroba mwiza. Padiri Muniza amashyi twongere tumushimire.